kwambaye neza iwe Sokuruse neza dole bise gukeye ugiye sema yinje kureba umwana wishe usade giye kureba bisaza amazi we ujye kureba shari wawe sha mwana mfateka cyane ngwerekeze muramukunda cyane ariko ngahe Musanze bizaza ngahe Kigali bizaza ngaho he bizaza yabaye bizaza Karitsiye rwose ndabona wahatwitse ibintu nidanje nyine umva ganza ndakumva ubonye nawe ushakaga umusore wanshakaga n'umusitari okay none ngo hari umusista nakunze hano muri karitsiye yanyu muri zino karitsiye noneho ndaje nyine kugira ngo umbwire ukuntu nabigenza ubone nkwikwira ku mwana ariko uwo mukobwa araketu noneho ari ikibazo mfite ikibazo kirero hari ikindi gitipe cyagikoze cyo kwa Kibibi umwe kwa Kibibi umwe bita bizaza bizaza uramuniga bizaza noneho wowe ndashaka kugira ngo umpe map y'ukuntu nzabigenza ubundi nkiyegukanira icyana okay bivuze ngo ukunda uwo mukobwa kandi uwo mukobwa akunda bizaza okay inama ni rero icyo kiroroshye Nari kintu ugiye gukora nk'umuntu w'umusore ugiye kugenda uzi kwandika kwandika umva narenze nese gusoma byo urabizi gusoma ibyo nakantu kanje okay uragenda wandike ibaruwa iyo baruwa uzajyana kwa nurangiza kuyandika uzajyana kwa bizaza ku muryango we nzayandikisha imashini se ikaramu yawe n'urupapuro noneho kanze nkwereka ukuntu uzabigenza uzatangira wandika ngo ku mukunzi wanye nkunda Dorene ngiwe wo nkunda nyine numa wowe uragenda ugiye kubyandika mu rwego rwa Dorene ari kwandikira nde bizaza mbese mbere nkaho Dorene ari we wandikiye bizaza ari uri kwandikira bizaza ari njye byandika ariko wowe uragenda byandike mu izina rya Dorene nandike nk'ibyo Dorene agomba kubwira bizaza uguti ku mukunzi wanye nkunda bizaza wandikiye ibaruwa kumenyesha yuko twigeze gukundanaho ariko kubera ubukene bwawe ntugira ikabutura ntugira ishati nta mayu mbese ugaragaza yuko nyine nta kigenda mbese umva yamukebeye yamukatiye muri make muri yamvu noneho ngaho nurangiza noneho hasi ukirangiza kwandika ibyo byose biba mubonyeho nurangiza wandika ati ni kumugo byanditswe n'umukunzi wawe ukunda cyane dore uwo gukundaga noneho ubisinye ariko mwisinya yande ya Dorene mwisinya ya Dorene noneho nyikore neza noneho ubwo rupapuro cyane ugendere kwa Kibibi nyine urabizi muri icyo gipangu kuko uzi ko harimo bizaza akora noneho ugende ku muryango wa bizaza urushyireho ariko uzagenda nijoro ntabwo uzajyana ku manywa kuko ushobora kugenda ku manywa bagakeka ko wabigize nzashire ku muryango nanga ku muryango munsi y'urugi nyuze munsi y'urugi uzarambike aho ngaho we nabyuka ntihazabwibonera noneho nge nawe nyuma yaho tuzajyayo ujye kureba uko byagenze umuti ntuzajya sibyo nzagura akantu nzagusindisha umusaza tuzirirwa turanywa umva ibyo nta kibazo turare turanywa nta kibazo si umuti wari ushaka se okay niwe ucamo ubwo zakora reka ngende cyangwa irangi ntarebe papa wanjye ntarebe kambe ncitse ubwo ugenda urabikora nyine reka ngende ubundi nkora umuti Dori, wanyanze koko kuna guhoberaga wanyanze Zaza wanyanze koko nuko namukundaga Zaza wanyanze Zaza
wabaye iki wasaze dore ibintu wajagaritse gutsanye wasohoye kapo wasohoye byagenze bite dore unarikiye rero karabaye bizaza byanyimurera ariko n'uyu munsi ibyo bira nagasa bisaza dore Oye, dore wageze ko nkunda kubona umukene umutuzo njya mbese byatiyo gusaragurika umukobwa abaki cucu nako murabizi wese gato mwere Emwe kwa kibibi. halo Muraho. Mumeze mutera. reka nta kigere igihe kino gitondo Bigenze bite? yibyuka kakandi hanze umusore wanjye yasaze ngo bamwanze pe wa musore umuntu w'umusore wo karasara ngo bamwanze Bisaza. nzi ko iyo biga ku bakobwa gusa ese rishijwe n'iki wamwanze ugipapuro Ahubwo yajagaritse ibintu byose inkweto yasohoye ahubwo ndabona ashobora no kukwangiriza. ahubwo uzi ko warangaye uzi ko ushobora gukomeza kurangara reka tumwibaze ikintu wakora ushobora kurangara nawe akaba yatumira ataza kuducika rwose. tuba tumubogeza n'ibintu wagiye ko wagiye bizaza ariko ni mumubabaza Ariko numva arimo ataka ngo niba ari umusore w'ingufu gutyo ahubwo se ko numva yatamira. cyane uyu mubabaza oya ubundi muto umva ushobora kurangara gato utu turahure twose akaba aratumaze ko muzika cyane Oya. riba yarwaye yasaze ariko dorini Ariko mumenya yaramukunze. ko gutangire ku mukobwa ku wasarije umusore wasarira agakobwa k'amafuti karaho uriyo uransize Muvana kugira. dorini Umuntu muvana kugira. dorini Umuntu rero abantu nk'aba ngaba. bisaba byagenze reka bizaza yasaze Uyu yasaze. dore nindi bizaza yasaze dore ninde muri hari umuntu witwa dore nisi bizaza yasaze yasaze rwose ese byagenze ninde muko bwatarije umusore dore ni muri ese njye nakwanze uransize koko ese njye nakwanze ese byagenze bizaza ese byagenze nari kwibwira ntabwo ariko nagusize byagenze ibaruwa wamwandikiye n'uyizi iyo barushye nyine namwandika ibaruwa iyo baruwa si mwitwereke ntugire ibaruwa ntabwo wayanditse ntabwo dore ngira nizo wayisinyeho ninde ni ibaruwa ndende ntabwo nagusize irazaza dorini ndakubaza ntabwo witwa dore ibaruwa ntabwo wayanditse ariko ntimukigira abana beza kandi umusore wanjye iyi ntabwo nigeze nkwanga rwose uyu muhanda wo uyu mukono ni uwawe twayicaranye muri segonderi iyi baruwa y'inyandiko ntabwo ari iya done ni iya riki ngewe twaricaranaga muri segonderi yose twasoje twicarana umubyeyi wahimbye inyandiko Sano ni ganza wanyoheje ni ganza wanyoheje ni ganza wanyoheje ngo munandike ngo bizaza ngo ko mutoni yamwanze ugatinyuka ugahimba inyandiko kugira ngo bizaza bafitiye gahunda wowe nta nubwo ari njyewe ni gaganze Dore icyo nakoze. Yaje kungisha inama, ndimugira inama. yo kwandika Namubwiye gukunda umukunzi we, ntabwo namubwiye gutandukanya umukunzi w'abandi. ariko umuntu azaba bakumutse ko izino nyandiko zigira zifungisha abantu Ariko ni umuntu asara bamurambana mu ganza wabyanditse aranabisinyira. unisa uravuga wamukundaga ku buryo
uburyo ujya kwandika intuza ku buryo wakwandika ibaruwa ushaka kunandukanya na wewe dore ngo nibyo bw'uko byagenze dore ngo wewe warakunze ashaka kugira ngo ari kumbwira ngo kandi ntabwo ufite ngewe ngo nanze gaza ntabyo nyibyari nabura rwasera mubyukije mu rugo rwanjye ko genda byuka nsanga umuntu yasaze ngo doni kandi ari mwebwe kuko abantu mumba bare muhite mu muhambura vuba mugire vuba umuhambure se vuba mugire vuba none se rike yego twarafatanyije ariko ntabwo nakubwiye ibyo ngo reka tumuhambure ariko ntabwo ari byo byari byo